les premiers à la détruire, c'est d'abord nous-mêmes les Congolais. Je ne vais pas vous dire ce qu'on fait, mais il suffit de circuler dans les rues de Kinshasa pour comprendre comment nous ne prenons pas soin de ce bien commun qu'est notre ville de Kinshasa. Moi qui suis un ancien, je peux vous dire que j'ai vécu l'époque où on surnommait encore notre ville Kinshasa la Belle. Et toute l'Afrique était d'accord avec ce surnom, Kinshasa la Belle. Cette ville attirait beaucoup d'étrangers. Autre exemple du manque de patriotisme, la corruption. Ce sont les Congolais eux-mêmes qui détruisent les efforts qui sont fournis pour rassembler, mobiliser davantage de recettes et construire ce pays. Vous trouverez la corruption dans tous les secteurs de la vie nationale. Or, la corruption est un cancer. Quand vous détournez de l'argent, par exemple, destiné à l'éducation des enfants, mais vous tuez l'avenir de ce pays. Quand vous détournez de l'argent destiné aux soins de santé des individus, mais vous mettez en péril tout un peuple qui peut, pour construire son pays, qui a besoin d'être en bonne santé. Et c'est ça, ce manque de patriotisme que nous avons. Et le dernier exemple que je donnerai, il y en a plein, vous les connaissez, vous les vivez tous les jours, c'est celui qui me tient en ce moment à cœur, celui de la sécurité de notre pays. Lorsque je suis arrivé à la tête de ce pays, j'ai trouvé une armée, pardonnez-moi l'expression, de clochards. Je vous dis très sincèrement, j'avais une admiration sans faille pour nos militaires, mais les militaires de troupes, parce que ces gens, on les envoyait au combat sans ration, sans solde, sans munitions, sans encadrement, et on leur demandait de faire des miracles. Et il leur est arrivé de faire des miracles. Voilà pourquoi, lorsque je suis arrivé, je me suis attaqué d'abord à l'heure sociale, en mettant le mieux possible, et je sais qu'il y a encore beaucoup de choses à faire de ce côté-là, mais en mettant le mieux possible à l'abri leurs enfants, leurs épouses, donc en bref leurs dépendants, pour que eux ne puissent se consacrer que à leur tâche qui est celle. Ndagira ngo rero munyemerere rwose twongere tugaruke kuri amwe mu magambo Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yavugiye i Kinshasa imbere y'urubyiruko ubwo yagarukaga ku ngabo z'igihugu FARDC uko yazisanze nuko zihagaze uyu munsi. Na magambo yatumye benshi bashika ururondogoro ku mbuga nkoranyambaga hanini bijyanye nayo magambo, ariko kandi abandi bafata icyo kiganiro nka Perezida Tshisekedi Tshilombo ushaka kongera kwigarurira imitima y'abaturage ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, dore ko ari kubahatiriza gukunda igihugu, gukunda ubuyobozi. Ni mu gihe benshi batangiye kumufata nk'umuperezida watsinzwe ni nyuma y'uko M23 yamutsinze. Ikindi kandi akaba yarasinye n'amasezerano benshi mu banyekongo batigeze bishimira. Ubwo yavugaga rero kuri izo ngabo za FARDC, yavuze ko yazisanze ari ingabo ngo ziciriritse, ingabo ziri mu kangaratete, nta byo kurya, nta myambaro, nta mishahara, ngo zari ingabo mu by'ukuri ziteye isoni, kandi ngo zari ingabo igihugu cyifuzagamo ibitangaza. Yewe rero ngo zaranageragezaga ibyo bitangaza bakabigeraho ku rugamba, ariko kandi ubu ngubu ngo yamaze kuzihindurira ubuzima, yongera imishahara, yongera ibiryo ndetse n'ibindi byinshi ugiye gukomeza umukurikira yivugamo ibigwi. Ribo hasi yanditse subscribe, reka nanjye ntizimbye mu magambo nkugezeho iyi nkuru yose mu buryo burambuye.
Ni Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo avuga ko yasanze igihugu nta ngabo gifite, ingabo zisa n'abatagira kivurira. Hanyuma rero uwitwa Eric Ngalula amusaba ahubwo gukora impinduka zikomeye cyane vuba na bwangu igihugu cyose kitarafatwa. Ni Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yongeye gutuma havugwa byinshi ni nyuma y'ijambo yavugiye i Kinshasa, ni mu biganiro by'imbona nkubone yagiranye n'urubyiruko, aho yatangaje ko yasanze igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nta ngabo gifite FARDC. Ngizo ngabo ngo zari mu bihe bikomeye cyane ku buryo zari mu kajagari, aho rero yazigereranyije n'ingabo zitagira kivurira, asaba imbabazi ku mvugo yakoresheje, ariko nanone ashimangira ko yashakaga kugaragaza uko yasanze izo ngabo ze za FARDC. Ni mu ijambo rye Tshisekedi yavuze ko ubwo yajyaga ku butegetsi yasanze ng'ingabo zaroherejwe ku rugamba nta mafunguro, nta mishahara, nta masasu ndetse ngo nta n'ubuyobozi buboneye, nyamara akabango yarabashije guhindura ingabo ndetse ngabasha gutsinda intambara zikomeye. Aha ndasubiramo amwe mu magambo wanatangiye ukurikira. Yagize ati, ndababwira ibingibi mbikuye ku mutima, nari mfite abasirikare bacu cyangwa se abasirikare nasanze muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo njya ku butegetsi, nari mbafitiye rwose icyubahiro gikomeye. Barwanaga mu bihe bitoroshye cyane, bakoraga ibitero bitoroshye, ariko nanone mu by'ukuri uko nabasanze byari biteye agahinda. Basabwaga gukora ibitangaza kandi rimwe na rimwe hari n'ibitangaza bageragaho kabone nubwo nta byo kurya, nta myambaro, nta mafaranga ndetse nta na kimwe babonaga, ariko kandi ibitangaza twabifuzagaho rimwe na rimwe babigeragaho. Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yavuze ko ariyo mpamvu yahise ashyira imbere noneho kunoza imibereho y'umusirikare, ashyira imbaraga mu mishahara yabo, mu mibereho rusange, ni mu gutunganya imikorere y'ingabo kugira ngo zibashe kwibanda noneho ku nshingano zo kurinda igihugu, aho kugira ngo bakomeze guhangayikishwa n'inzara ndetse n'ubukene. Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kandi yahamagariye urubyiruko rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kongera kubyutsa imitima yabo yo gukunda igihugu. Avuga ko nubwo patriotisme yagiye igabanuka muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ngo ntabwo ari bwo buryo bwo kwiheba, ahubwo ngo ni igihe cyo kongera kwiyubaka no guhaguruka bakumva ko bagomba gukunda igihugu n'ubutegetsi buriho. Yasabye urubyiruko kurwanya ruswa, ivangura rishingiye ku moko cyangwa se tribalisme n'amacakubiri yose. Aboneraho kuvuga ko ibyo ari byo byonyine bizabageza ku gihugu gifite ubushobozi, igihugu cyiyubashye kandi igihugu gitinywa na buri wese. Inyuma y'ayo magambo uwitwa Eric Ngalula Ilunga, uyu numwe rero mu bari bakomeye mu ishyaka riri ku butegetsi. Aya ni amagambo ya Tshisekedi atamunyuze, maze uyu munyepolitiki ubarizwa muri ishyaka riri ku butegetsi DPS Eric Ngalula Ilunga yongera kugaragaza ko atanyuzwe n'ibyo Tshisekedi yavuze. Uyu wahoze ari umudepite w'igihugu akaba n'umwe mu bayobozi b'iri shyaka DPS yafashe iya mbere mu kunenga Tshisekedi, ashimangira ko ibibazo by'ingabo n'umutekano ko bitakemurwa n'amagambo ye gusa ndetse ko n'ibyo avuga ko bihabanye n'ukuri. Eric Ngalula yasabye ahubwo impinduka zihutirwa kandi zikomeye mu buyobozi bw'igihugu, ni mu rwego rwo kugira ngo ibyo Tshisekedi avuga bive mu magambo ahubwo bijye mu bikorwa. Yavuze ko mu mpinduka yifuza ko harimo guhindura minisitiri w'intebe, ubwo ni Judith Suminwa Turuka, guhindura ubuyobozi bukuru bwa FARDC bwose, gukora amasuku mu nzego z'umutekano zose, hakajyaho abayobozi bashoboye kandi bashobora guhindura umutekano w'igihugu cyose muri rusange. Ni kubwe ngo nubwo perezida ashobora kuba yarasanze ibintu bimeze nabi, inshingano ze nk'umukuru w'igihugu ni ugushyiraho impinduka zigaragara, aho guhora asobanura gusa ibintu yabashije kugeraho cyangwa se ibyo yasanze bitifashe neza. Ibi bitekerezo byombi byatumye habaho impaka zikomeye cyane mu baturage ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Bamwe bagashimira Tshisekedi ku kuba avuga ukuri, kuko
wenda ngo koko haba hari ibyo yasanze bitagenda neza ku gushimira abasirikare, abandi bakavuga ko Tshisekedi Chilombo ahubwo ngo yatumye igihugu cyose rwose kigana ahabi by'umwihariko mu nzego z'umutekano. Ni Tshisekedi bamwe bashinja ngo kuba yaribasiriye cyane inzego z'umutekano, cyane cyane abasirikare, aho yafunze abasirikare benshi cyane, abandi akabashora iy'ubuhungiro, ni mu gihe abandi yabatesheje agaciro, udasize no kuba yaratumye igihugu gisubira inyuma mu bijyanye n'inzego z'umutekano, kuko ku butegetsi bwe nibwo ngo umutwe wa M23 mu burasirazuba wamukubise inshuro ndetse umwereka ko icyo gisirikare arimo kurata ko ntacyo kimaze. Ni igisirikare kuri ubu ngubu kiregwa ibirego bitandukanye birimo guhohotera abaturage ndetse n'indi myitwarire idahwitse kandi itajyana na discipline y'umusirikare Tshisekedi Chilombo ari kurata. Ni mu gihe umutekano mu burasirazuba bwa RDC ukomeje kuba ingorabahizi. Aya magambo n'izi mpaka zirarushaho kugaragaza itandukaniro riri hagati y'ubuyobozi n'abasaba impinduka zihuse, by'umwihariko ni mu bijyanye n'ingabo n'umutekano n'imiyoborere y'igihugu. Icyakora ikigaragara nuko ikibazo cy'ingabo, patriotisme n'imiyoborere bikomeje kuba ku isonga mu biganiro bya politiki muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho Perezida Felix Antoine Tshisekedi Chilombo muri ibi bihe bitoroshye by'intambara yatsinzwe ndetse n'ibiganiro bya Washington bitishimiwe n'abaturage benshi bo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, arashaka gukomeza gukoresha izi mbwirwaruhame mu kongera kugarura igikundiro n'igitinyiro mu gihugu, yitwaza ko ari patriotisme ndetse anagenda avuga imigabo n'imigambi cyangwa se byinshi yahinduye imbere mu gihugu.